Musore, umva. Ni sawa ko mbona umpagaritse se? Ugiye se aho? Genda ubu ngubu nari ntashye. Mfite ikibazo gikomeye cyane. Ehe. Bose bandangire cyane nakwisayidira. Icyana se kandi none? Cyane kiravuba vuba kuko nimba hari aho ukizi merewe nabi. Ibyo numva se ko biba kwiseta, nawe ubundi kuvuga ngo umwana sinzi to. Ikintu cy'igikobwa nyine mwaba muziranye cyane, nubwo mwaba yaba ari n'inshuti. Reka, sibyo no kuvuga ngo ni inshuti ngiye gusa, mujya mbona bo ngo bateze ngo bari hariya hakurya. Abo nibo nshaka, abo nibo nshaka. Njye byumva uko nguko ngo barateze, sinzi Urahazi ko se? bateze. Urahazi? Iseta ni iseta, sinzi aho hirya imbere inyuma yanjye. Mbese nta kuntu wanjyanayo byibura ko nanakugurira akantu? Akantu akaba ariko ndi gukorera hejuru yo gushaka uwo mwana se? Ntacyo, wowe ni ukunyungiraho agatoki gusa, ibindi nkimenya. Ni ukukwereka iseta ariko Nta nkavuga kibazo rwose. Eh? Ibindi ndimenya. Ibyo kugurayo sinzi ngo ni ibihe, gusa nuko nzi ngo habiseta. Wowe ntungiraho agatoki, ibindi ndimenya gusa. Sawa, nta kibazo, reka nsubire inyuma muri kwa kwereka rwose iyo seta. Meze nabi, meze rwose, meze nabi. Nyamara. Ntabwo ari. Hapi ntabwo ari. Ariko wanabaza, hari n'umuntu dushobora kuba twaba kumva ko yakurangiza, wenda akaba yakurangiza. Genda gusa, nk'iki ni igiki? Tankuraho, tankuraho, aho umusazi. Nkundangiye ntabwo. Ubuhe buryo? Yarangiye ngo umwe muri ba bandi nyine ngo yayaga nyine ukamuha no kumukura. Ukagira ute? Ukagira ute? Muri make. Ngo bikagenda bite? Wakundangiye rero yibeshye anjije uruntu rusa. Reba ukuntu ubundi ibi ni ibiki? Ufite gahunda wawe. Ufite iki? Uyu mukandara wacitse ni uku nguku umeze, wagira ngo uri igihuru. Wiva mu bintu by'imikino. Toka! Ikigoryi. Njye nta muntu ujya umuhagararaho. Ubu koko hano jyana. Azanye no kuza kuntunukwaho n'amazuru yawe. Mva mwana. Ndebe. Niwe mbonye bagaraguye hari ahantu mwana basuzuguriye imbwa, si no kuba imbwa gusa, ahubwo uri n'imbwa y'umukara y'umweru inavangiye. Unzibeho, unzibeho. Biriya ni ibintu wari umpagarikiye byo gukwereka iseta iri haba. Soni wowe, uranjyana ku idayimoni ngo ngungu ngujyanye ku mukobwa, nta n'isoni wowe. Ese mu by'ukuri nk'aho ikintu kiba kiri kurwanira mu mutima ngo ushaka abana n'abikize, ntushoboye kurwana, icyo icyanyu ni ukuryama gusa. Ngenda kubwira umukobwa wa wundi mpa amafaranga agahita nkemurira gahunda. Jewe uranjyana ku idayimoni wowe. Noneho uwa kabiri ashobora no kugukuramo n'umwuka wowe. Shage, genda. Mwana, jyewe nzi si ubusa wa muntu. Reka njye kubireba. Ingegera, ingegera. God have mercy upon Hano ku idayimoni. Reba umwana we kwitanga ni wowe. Humura kwitanga, humura. Urashaka iki wowe? Humura, ntabwo njyana, humura. Ibyo bintu se wambaye ni ibiki? Njyewe. Ariko uri umusazi. Oya, ndi muzima. Umusazi wowe, umusazi wowe. Ni ibintu wisize. Wari wabona umusazi wambaye lunettes wowe? Kuko se nyora. Nawe wari wamubona? Kuko se zibye. Ahubwo se hari ikintu ushaka kubaza? Ntimore hari. Umva nyine, hari ikintu ushaka kubaza, sister. Rwose ubu ngubu mfite ikibazo gikomeye cyane. Se tuza nyine, banza utuze nyine, umbwire neza. Se ko ndeba uri kumbwira nabi, njye hari ikibazo ufitanye nawe? Nyine mbwira uko ahaze. Ntunkore. Banza nasuhuza, ariko aze bite byawe izi nyine cyane. Ngaho vumvura, vumvura ibyo uvumvuramo nyine. Ndi kukumva nyine, vumvura. Ngera wicaye nyine kuko wari wicaye, ni twaje kumvikana. Kwicarira umwobo. Waba uzi ko n'ubu ufite amahane? N'amazi. Nyamara njyewe nari ngufite, nari ngufite. Winkoraho. Mvana izo njaba zawe. Nari ngufite, nyamara surprise nziza nari Za surprise bose ufite. N'ibi bikandara byawe. Ahantu. Wicaye hasi. Sita, ngende mushiki wawe. Ni ukuri mfite ikibazo. Ngende umwana wa nyoko. Ni ukuri mfite ikibazo gikomeye. Unyita sita, ngende nyina, ndi umwana wa nyoko. Kumvirije ngaho, vumvura vuba. Ese ko ufite amahane? Vumvura nyine. Vumvura ibyo uvumvuramo. Kandi ufite amahane, ubu turaza kumvikana gute? Numvikana nawe. Vumbura ibyo uvumvuramo nk'ubu. Ikibazo gikomeye cyane nyine nawe. Inkoraho. Agabanyije amahane tukumvikana. Vumvu mbese uje kunkoraho? Iyo uje kunkora ukaba warankoye. Mbwiza ibyo ubwirizwamo. Se bite byawe? Witondere ibintu uri gukora. Urangiza kunkora nk'izo njaba zenda zicamo kabiri. Mfite n'amafaranga, ariko bite byawe? Mfite ikibazo gikomeye cyane. Ngeze mfashe imbabare. Ukuntu uri na mwiza sha. Winkozaho izo njaba se. Reka mbwire. Ukabwirwa inkuru mbi. Uri kunca amazi, nyamara jyewe buriya ndi umusirimu kundeba. Umusirimu usa nkawe se yavuye hehe? Eh, jyewe njye ndi umusirimu, wowe tuza. N'ibikandara biboje inyo. Ibikandara bibaze inyo, nyamara sha reka mubwire, ni ukuri umubiri uba uri kunza. Karibwa n'imiswa agapfa udakize. Utwo ni nkoba. Ubu ngubu uretse kwijya ukuntu ufite amaguru meza. Winkoraho. Reka nkwereke. Ntunkozeho n'izo njaba zawe n'umunota. Ukuntu uri mwiza gusa, njye nakubonye numva. Mwiza wawe se? Oya, buretse nkwereke. Buriya ndi mu cyumba afite n'amafaranga. Banza ufate sha, banze wihungize. Amafaranga. Amafaranga. Urayajugunye koko? Ntayajugunya. Ufite abana b'abandi amafaranga, amafaranga. Uzi amafaranga papa afite?